kubwiraga gaswite ubu kisema none se nana nakubwiraga ati nje ni mari y'icumweru hehe mumbari jese nisi nkubeshye inzoga ni baby gaswite ni wana ubize wikintu gubiye hanyuma se reka nkubaze ukumva nubwo ngiye muri examen ndabona uniform wafunze reka sinakubwira ahubwo ka uniform ni he uniform do neza kubera ikiba watwaye uniform mu ibar Preserika mubage. Nayitwara mu ibage nayitwara he muho. Ngomba kuyambara ari. Ariko zabana nyi, bado umwana mbonanye uniform walaye ndake. Ariko jwara. Ari kumare bro waje munya kuri umunyeshuri ukareka gukora. Ako cyunagama iki coffee cyanze kugaragara nka maji. Nta bugende wigize ikintu kikidebile cyaho. Wakiwe na nabere wese. Ako ntago reba mane. Cyereka ngubwire rero buriya mu byukuri. Nimba hari ikintu utazi. Cyakora ndabona uri kuduka itumeze fresh sibyo. None se reka mubaze. Njyewe se nziko ndakorega exam kuko igihe maze mu kabari hajya uyu munsi turi kwa kangahe uyu munsi ni kuwa mbere kwa kangahe kuwa mbere umunsi ntabwo turi kwa gatanu nshase kumunange ko maze iminsi mu buhayi bwanyishe umwana umva se nta kintu ufite se mani ngo uzane umuntu abanze yiteremo imyoto gaswitane washyizeho sukarori nga wakiri yego nta kabiriti ufite se uragafite bro kabiriti se amabyo biraha papi mani nana se mani yaraye akankokoye gaswite bomba class ariko tugaca kwa wa mukapose ari haruguru mani akadushonesha nje ucyakora nshaka kankorera egizami nkaza kumushonesha kuduce cyangwa mabiri andi modesa none nta nubwo ari bona bunaci ko mu cyo wanitse se tugaca ari tukamutira nakabiti mani tukanda tugashyira ifari wacu twagira umwana nje ndumva nana gashaka kwa jaji square ubundi ni hehe mani kuko wa mujama ni hano yepo gatumwa yese hari hase muri ndego byo rindeba ni hano nagaskita ne dege nze uramuka pundi kuki yaje gutura muri ndagaswe mani nange numba zo mukwe ajye mu kugira hano tu kumugi arabyanga nyine tu meze bite se taraho none none buri kuri etide ya kare ese mari meze bite ako mani buri gihe uko nsotse ngusanga hano urashaka iki hanyuma se hanyuma nsanga hano wajye ubanza ugatega amatwi kumva n'iki gihe nsanga hano buri gihe unesha umutwe no muri iki gihe kibi yeah life for yeah you got it ahora ni iki mani nge niba wambwira ikintu uje kumara hano ni gene hari igindi se nge mvi cyo nshaka kugira nyine kumva banza ucyumve sibyo banza ucyumve nyine nakumva mbwira ndi ushire bibiri nge maze amezi ntiga urabizi nge ibyo nibera mu namafari inzoga ni beri maze ni mara gukorera hari ikindi se ndakurometa ubudesa hanyuma warashaka iki bwira undi mi bice ridesa ayo mafaranga wagihaye ubugarani Narif kirambe ngo aya avance ari avance ushaka irenzi yime ni ngende nari uguransanga ku ishuri cyatura tuzamuka ako se nakibiri twazanye umuntu abanze yishyira ifari ushaka ikibiri ti nari yigize ngo arabi wabicitse wo kugenda ni bibiri ibyo ushaka babe ndayade zana nari bimana akana dukongereza ari arugo tubanze tuva rero nacyo bitwaye twivuze Semani kudashyiraho imyoto ngo tugire vuba mani akongereze gaswitana ubundi tu ubuse kuretse nze mu cyane reka sikire ndabona mayaguri hano se ubworo nyaze babana kawita tarana fatwa mu bakanyeze bari karakurura se eh hana karace kawaru banza ufate ku myoto wa kintu cyite byanisha ibi ni byo nyirizo n'ikintu kubisora